twongeye kubaha ikaze tunabasuhuza mwese mudukurikiye. Aka kanya rero hamwe na Staro Technology tugiye kubereka uburyo butanu ushobora gukoresha ugakorera amafaranga binyuze ku rubuga rwa Instagram. Urubuga rwa Instagram ruri mu mbuga nkoranyambaga zikoreshwa cyane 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 n'abantu b'urubyiruko, bitewe n'uko ari urubuga nkoranyambaga rushyirwaho amafoto ndetse n'amavideo atandukanye. Hari n'abantu benshi bamenye kubyaza umusaruro rero ibyo bashyira kuri uru rubuga. Tukaba twabahitiyemo uburyo butanu bw'ingenzi ushobora gukoresha nawe ukaba wakoreraho amafaranga. Hari n'ubundi buryo bwinshi bugiye butandukanye, ariko twabahitiyemo butanu ari nabwo bw'ingenzi. Ubundi icyo usabwa, kora subscribe, ukore na share usangize abandi, ubundi ukomeze gukomeza kuryoherwa na byinshi bijyanye n'ikoranabuhanga. Ikintu cya mbere rero ushobora gukora ukaba wabona amafaranga menshi kuri Instagram ni ukumenyekanisha ibicuruzwa byawe cyangwa se n'iby'abandi, ari byo twita affiliate marketing. Affiliate marketing rero akaba ari uburyo bwo kwamamaza ibicuruzwa ubundi ukishyurwa. Kwishyurwa rero ushobora kwishyurwa hagendewe ku byagurishijwe, ari nako akenshi bigunda gukoreshwa. Nk'uko imbuga nyinshi za interineti zibigenza, zishyira ibicuruzwa ku runaka kuri website zazo, ni nako bimeze kuri Instagram. Iyo ushyizeho igicuruzwa kuri konti yawe, haba hariho na linki izayobora umuntu aho akigurira, bityo iyo uguze hari amafaranga runaka ubona. Zimwe mu mbuga zagufasha kugurisha ibintu muri ubwo buryo ni nka ShareSale, eBets ndetse n'izindi zitandukanye. Ubu rero no mu Rwanda hari imbuga zigiye zitandukanye, urugero navuga ni nka Mengo, ushobora kuyikoresha ukaba wakwamamaza ibicuruzwa byabo, ibyo ugurishije bakakugeneraho inyungu, ndetse nubwo bitoroshye ariko birashoboka na none kuba wagurisha ibintu ndetse ukungukiramo. Dukomeje rero n'uburyo bwa kabiri, gurisha ibintu bifatika cyangwa se serivisi kuri Instagram. Instagram yazanye uburyo bworohereza abayikoresha kuba bayishyiraho ibicuruzwa bakanabigurisha. Ni kenshi uzabona ifoto y'ikintu runaka kigurishwa hariho n'amafaranga kigurwa. Iyo uhisemo kukigura uhita winjira mu ihahiro rikorera kuri interineti. Mu gihe rero ufite ibicuruzwa wagurisha, ubu buryo bwagufasha. Ikindi kandi hari na serivisi utanga, wakifashisha Instagram ugakurura abakiriya bawe. Dukomeje n'uburyo bwa gatatu, ushobora no kugurisha amafoto kuri Instagram. Ibi birashoboka cyane ko wagurisha amafoto, kuko ushobora kugurisha amwe muri ariya mafoto ushyira kuri Instagram yawe. Icyo usabwa ni uguhora ushyira amafoto meza kandi buri gihe kuri konti yawe ya Instagram, ubundi ukifashisha hashtag zituma ukurura amwe mu masosiyete agura amafoto. Dukomeje rero n'ubundi buryo, kora posti zamamaza. Posti zamamaza nazo ziri mu bintu bituma abantu benshi babona amafaranga kuri Instagram. Shaka ibigo cyangwa abantu ku giti cyabo bafite ibintu bamamaza, ubundi ubafashe kwamamaza. Mu gihe umaze gukundwa n'abantu benshi kuri Instagram yawe, tangira ushake abantu mukorana, umenyekanisha ibicuruzwa na serivisi batanga.
Ubu ni bwo buryo bworoshye kandi butanga amafaranga atubutse cyane ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Akenshi hari igihe uzabona umustari runaka yashyizeho nk'ifoto ya telefone y'uruganda runaka kuri konti ye, si uko akenshi aba yikunze ahubwo aba yishyura. Ubu buryo rero no mu Rwanda burashoboka cyane kandi bugezweho. Nawe rero niba wumva umaze kwamamara, tangira ushake uko wakwinjizaho amafaranga kuri Instagram, nawe ibashe kukwinjiriza amafaranga. Dukomeje rero, ikintu cya nyuma ushobora gukora kikakwinjiriza amafaranga kuri Instagram, gurisha konti yawe ya Instagram. Ibi nabyo birashoboka ndetse byagufasha, kuko hari igihe ushobora kuba wifitemo impano yo gukurura abantu benshi bagukurikira, ariko ukaba ubona ubundi buryo bwo kwinjiza amafaranga kuri Instagram bukugoye, bityo ushobora guhitamo kugurisha konti yawe. Hari ibigo byinshi biba byifuza kugura konti zifite abazikurikira benshi ku buryo bwo kuzifashisha bamamaza ibikorwa byabo. Turasoza rero tubashimira mwe mwabashije kudukurikirana, tunabibutsa ko atari ibi byonyine bishobora kuba byagufasha kwinjiza amafaranga menshi ku rubuga nkoranyambaga rwa Instagram. Icyo wamenya ni uko bishoboka kandi nawe wabikora, ndetse bikaba binatanga amafaranga menshi ku muntu wabikoresheje neza. Ubaye hari igitekerezo cyangwa se inyunganizi wifuza kutugezaho, gisige muri komenti, ubundi wibuke gukora subscribe. Ikiganiro cyacu rero naho ubutaha. Ciao ciao.